Aba ni abacuruzi bakorera mu isoko ry'imyaka ryo ku Murindi bakaba bavuga ko babangamiwe n'amasaha y'iri soko rikingiraho dore ko ngo ariyo masaha meza kuri bo yo kubona abaguzi. Saa mbiri tuba twavuye mu bundi tuba twahavuye nine zirimo ariko nta kundi twabigenze kuko nta bakiriya tukibona babandi bandi ngo nta bakizi nk'ubu tuba twiriye gutya abakiriya bazi ubundi barangije bavuye mu kazi basanga ye twatashye ubundi saa mbiri zuzuye isoko rigomba kuba rishizemo abantu nta muntu n'umwe ukiri mu isoko umuntu uje rwa nyuma ya saa mbiri nta muntu asanga ahangaha kuko mbere twarakoraga tukageza na saa yine na saa tatu n'igice abakiriya bakiza bagahaha nanjye nkakora akazi kanjye kandi rero buriya niba usora urumva ukabusora wakagombye nyine kugira gute gukora saa tatu saa mbiri n'igice abantu bavuye mu mujyi mu kazi bazaga guhaha hano bakaza guhaha imbuto bakaza guhaha imboga hanyuma natwe tugakora akazi ariko ubu ngubu ni ukuvuga ngo saa moya n'igice baba batangiye kwanuza abantu bivuga ngo saa mbiri nta muntu n'umwe baba barangije gutwikira ibitanda rero ni ukuri ntago turi gukora pe gusa ku rundi ruhande umwe mu bemeye kuganiriza itangazamakuru avuga ko amasaha ya saa mbiri ariyo meza kuko bibafasha gutaha kare bagasanga umuryango aya masaha ni amasaha yo gutaha abafite abana bagataha bakajya kubitaho bakajya kwita no ku rugo bakita no ku batware isaha ya saa mbiri rero ni isaha nziza nta kibazo nta kintu itubangamiyeho pe amasaha ya saa mbiri rero isoko ryacu saa mbiri nta mukiriya ubukinjiramo n'ubundi ubundi abakiriya baba barangiye ubwo rero saa mbiri ni isaha twabonye nziza nta kintu tubangamiraho nibwo tuba dufite mbese kuba niyo batari banatubwira ngo tujye dutaha saa mbiri n'ubundi saa mbiri nta bakiriya babaga barimo kuza muri aba twaganiriye kandi bakomeza bavuga ko amasaha aramutse yiyongereye byaba byiza kurushaho yiyongereye rwose byaba bibaye byiza niyo baduciye saa tatu igihombo turagifite ko dutaha saa mbiri mbese saa mbiri umuntu aba yazinze ibintu byose nibura saa tatu akaribwo dusohoka hano mu isoko saa tatu nibyo byiza kuri twe ushaka guteka akagenda agateka ushaka gucuruza agacuruza ni uburenganzira bw'umuntu umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ndera igihe twaganiraga nawe ku murongo wa telefone yatubwiye ko iki cyifuzo cy'abaturage atarakizi ariko avuga ko ari icyifuzo cyiza aza kuganira n'ubuyobozi bw'isoko akareba impamvu amasaha adakwiriye kongerwa ariko iyo abantu bafite ubushake bwo gukora ahubwo se urumva atari byiza twavugana n'ubuyobozi bw'isoko nabo tutareba ukuntu ukamenya impamvu igihe twaganiraga n'abacuruzi muri iri soko twasanze umuyobozi waryo adahari tugerageza kuvugana nawe ku murongo wa telefone ntiyadufata ndetse twarinze dusoza gutegura ino nkuru ataradufata ku murongo wa telefone ese mwisakuza ibi byagarutsweho nyuma y'inama nyunguranabitekerezo ku ihungabana rigaragara mu rubyiruko rw'u Rwanda kubera ibikomere by'amateka cyane cyane aya jenoside yakorewe abatutsi inama yarebeye hamwe impamvu z'ibyo bikomere ndetse n'uburyo byakomorwa umunyamabanga uhoraho muri minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu Munezero Clarisse avuga ko icyari kigamijwe muri iyi nama ari ukurebera hamwe inzira yo gukemura ikibazo hegerwa urubyiruko turimo turagira ngo turwegere tuganire narwo turebe hari gahunda nyinshi zashyizweho zigamije gufasha urubyiruko mu kwikura muri ibyo bibazo cyane cyane byatewe no kugoreka amateka yacu tukaba rero tugira ngo twongere turebe ese niki cyakozwe urugendo rugeze hehe ni hehe hakenewe yuko twongeramo imbaraga umukozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC mu ishami rishinzwe ubuzima bwo mu mutwe ndetse no kurinda indwara zo mu mutwe avuga ko hakenewe kuganizwa urubyiruko kuko ubushakashatsi bugaragaza ko hari ihungabana mu rubyiruko rushingiye ku mateka ya jenoside yakorewe abatutsi buri munyarwanda buri rubyiruko nk'uko babivuze afite ukuntu kumwe cyangwa ukundi yabaye afite n'ibibazo byabaye mu Rwanda ntabwo rero turi gusaba urubyiruko gukomera ntabwo turi gusaba urubyiruko kutagaragaza ibimenyetso ntabwo turi buvuge ngo nta turoma nta ruhererekane rw'ihungabana dufite ndagira ngo mbabwire ko ibyakozwe bikomeze bikozwe kandi duhere ku mudugudu ku itorero nk'uko turimo turabigenza itorero ry'urubyiruko itorero ry'abakuru ibiganiro byose bikorwa mu miryango kuva ku mudugudu kugeza ku rwego rwa leta dukomeze dushyiremo imbaraga
hanyuma turebe ko dushobora kubaka umuryango nyarwanda abakuru babashe gutanga ibikiza umutima. Bamwe mu rubyiruko bagaragaje ko bagizweho ingaruka zikomeye n'amateka bitewe no kuba batazi inkomoko yabo, kugeza ubwo bamwe bishoye mu biyobyabwenge abandi bagatwarinda imburagihe, basaba ministeri kubitaho by'umwihariko kuko barambiwe guhora babunza karago. Ikibazo mfite abana badafite inkomoko, dufite ibibazo byinshi. Ntitwabashije kwiga, ubuzima buratugoye. Umuryango wanoraguye, ngo yamaze kunoragura agize imyaka 8 arapfa. Amaze gupfa, ubuzima bwari bugoye. Tukagenda tuba ahantu hagiye hatandukanye. Ikibazo dufite rero, turi abana batagira ahantu baba, tugendagenda kuko nta nkomoko tugira, ubuzima buratugoye. Nagize ikibazo nza kubyara mfite imyaka 15, byari bigoye kuko nta buzima nari mfite. Minisitiri, mini ubumwe, mutuvuganire abana badafite inkomoko. Ntabwo dufite aho tuba, ntabwo twagize amahirwe yo kwiga. Munezero Clarisse avuga ko ikibazo cy'uru rubyiruko rutazi inkomoko yabo bakizi kandi kiri gukurikiranwa, ndetse n'ikibazo cy'imiryango y'abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi itishoboye nibanagire amacumbi, hari gukorwa intonde. Ibibazo byose bikaba biteganywa gushakirwa umuti. Ntabwo byoroshye ko dushobora kuvuga ngo turajya kubashakira imiryango, ariko hari benshi, hari bamwe bagenda babona aho bashobora kuba, bashobora ko wenda bakomoka mu miryango yabo. Nuvuga ngo icyo abantu bakorerwa ni ukubaherekeza muri urwo rugendo rwo kugira ngo bashakishe iyo miryango. Ariko nanone nk'uko twabivuze, ntabwo bari bonyine, kuko deja bafite igihugu, bafite igihugu cy'u Rwanda n'Abanyarwanda, kandi muri gahunda zose zikorwa tugerageza kubumvisha yuko nubwo badafite imiryango ariko bafite umuryango mugari w'Abanyarwanda. Mu gihe cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi, dusaba Abanyarwanda bose kubigiramo uruhare, cyane cyane bagakora ibikorwa bigamije kunamira inzirakarengane zazize Jenoside yakorewe Abatutsi, ariko bagakora n'ibikorwa byo gufata mu mugongo abayirokotse bafite ibibazo. Ku bijyanye rero n'inkunga ndetse n'ibyo bavugaga by'amazu, turi mu gikorwa cyo kubarura kugira ngo tumenye abakeneye kubakirwa, hanyuma noneho dufatanye n'inzego dusanzwe dufatanya zirimo Minaloc, ku buryo abantu bafite ikibazo cy'amacumbi nacyo kizakemuka. Ibarushimwe biho Kikeve Christian, i Kigali.